Imana nishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza, umunsi Imana iduhaye kandi wo kwishimiramo. Ni umunsi wo kuwa gatandatu, ni tariki 18 z'ukwezi kwa gatanu 2024. Hanyuma uyu munsi tukaba turi ku munsi wacu wa 59 wa Commanding Your Day. Rero Imana ishimwe. Hanyuma uyu munsi akaba ari umunsi ubanziriza uwa nyuma wacu wo kurangiza uku kwezi. Rero Imana ishimwe. Rero uyu munsi turasoma muri Zaburi. Izaburi ni ibice 69, umurongo wa 19 na 20. Reka mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Wegere ubugingo bwanjye ubukize, uncungure, kuko uncungure ku bw'abanzi banjye. Ni wowe uzi uko ntukwa, n'isoni zanjye n'igisuzuguriro cyanjye nabyo urabizi. Abanzi banjye bose bari imbere yawe." Amen. Aya niyo magambo dusengeraho muri kino gitondo. Bibiliya irambwiye ngo: "Wegere ubugingo bwanjye ubukize." Haleluya. Mu gihe usenga, mu gihe uburaniwe, mu gihe ubuze uwagutabara, utakambira Uwiteka ukamubwira ngo: "Mwami, niwegere ubugingo bwanjye ubukize." Haleluya. Ukamubwira kandi ngo: "Uncungure ku bw'abanzi banjye." Reka nkubwire, abanzi bawe ni benshi baguhagurukiye, bashaka kukurwanya, bakwirukaho. Mu izina rya Yesu, abo bose barahari, ariko reka nkubwire, igihari ni uko nubwo bahari, Uwiteka nawe arahari, kandi imbaraga z'Uwiteka zirenze ubwinshi abanzi bawe. Reka nkubwire, ndibuka Gehazi agira ubwoba kubw'Abasiriya bari babagose. Hanyuma Elisa aravuga ngo: "Mwami, hwezesha amaso y'umugaragu abone ingabo zitugose, kuko ari nyinshi ziruta ubwinshi bw'Abasiriya batugose." Reka nkubwire, nawe nubwo abanzi bawe ari benshi bakugose, bashaka kukugirira nabi, ariko Uwiteka n'ingabo zo mu ijuru zikugose ni nyinshi cyane. Nubwo abanzi bawe ari benshi, ariko ntabwo banganya ubwinshi. Haleluya. Uwiteka n'ingabo z'Uwiteka zikugose. Haleluya. Reka nkubwire, ubu isengesho ryawe ngo rivuga ngo: "Ni wowe uzi ko nukwa." Yego, bagututse, yego, isoni zawe n'igisuzuguro cyawe nabyo Uwiteka arabizi. Abanzi bawe bose bari imbere yawe, ariko reka nkubwire, Uwiteka ahagurukiye kugutabara, aje kwitamurura mu gihe abanzi bakugose, mu gihe intambara ari nyinshi, kugira ngo uzavuge ngo: "Ni Uwiteka wabikoze, ntabwo ari imbaraga zawe, ntabwo ari ubwenge bwawe, ntabwo ari ugushobora kwawe." Muri kino gitondo cyo kwa gatandatu, ubyuka mu gitondo ujya muri shuguri zawe, reka Uwiteka akugire neza, reka Uwiteka agufungurire imiryango, reka Uwiteka akwigaragarize. My God, nuhabwe icyubahiro muri kino gitondo. Ndakuzamuriye icyubahiro, ndagushyize hejuru, urabikwiriye. Isi n'ijuru ryose nirigupfukamire, y'ukuri Imana igira neza. Mayana bakayana zokori bakayana rekozana bazikayana ba, urabikwiriye Mwami, nuhabwe icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu tubisenze kandi tubyizeye, amen. Umunsi wararinzwe, Uwiteka Imana iri kumwe nawe. Ngaho umunezerwe muri byose, amen.